Shalom shalom, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe, amahoro y'Imana aganze mu buzima bwanyu, amahoro y'Imana aganze mu miryango yanyu, mu bana banyu, mu ngo zanyu, Data wo mu ijuru abahe umugisha. Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, aho muherereye hose, ababana natwe, abakunzi bacu ba Dufite Imana TV, Imana ibahe umugisha. Ni ukuri turabibona cyane ndabizi, ntabwo mwahisemo nabi, mwahisemo neza kubana natwe kuri Dufite Imana TV, ni umuyoboro ducishaho ijambo ry'Imana kandi ndabizi ni ukuri ryubaka benshi mu buzima bwa buri munsi. Rero wowe turagushimiye wamaze gukanda subscribe, wamaze gukanda like, ukora like, ukora comment, Imana iguhe umugisha, ndetse nawe utarakora subscribe cyangwa s'abonner uyikore kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ijambo ry'Imana umunsi ku wundi, ijambo ry'Imana rikugereho byihuse, dusohore ikiganiro uhite ukibona, yes, bidatinze. Imana iguhe umugisha. Reka mbasengere muri iki gitondo, Data wo mu ijuru abagire neza. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye, uri umukozi w'umuhanga, wabanye natwe mu bihe bitari byoroshye, mu bihe byari bikomeye, wagiye utwigaragariza, ushimwe uhabwe icyubahiro. Nkweretse uyu mwene data ufite ibibazo bimuremereye, umuture iyi mitwaro. Nkweretse uyu mumama umaze igihe kinini arwaye, reka umukize. Nkweretse uyu musore, uyu mukobwa, Uwiteka umubere umurengezi. Mana, ndasenze ninginga kugira ngo ubabere umutabazi. Haleluya, haleluya. Uyu mukobwa umaze igihe kinini ari mu gahinda, reka umusetse, reka umuhe ibyishimo, reka umuhe umunezero. Haleluya, haleluya. Sengeye uyu mubyeyi wabuze urubyaro. Hana waramusekeje, abantu bakabona ko yasinze, abantu bakabona ko yasinze afite isindwe, ariko igihe kigeze umuha umwana. Imana ishimwe. Reka Mana uyu mubyeyi umuha umwana, amaze igihe kinini agusaba, reka wumve gusenga kwe, reka wumve gutaka kwe. Mana umugire neza. Uyu mupapa umaze igihe nta kazi, umuhe akazi. Uyu musore umuhe akazi. Uyu mukobwa umugirire neza, umwubakire urugo. Haleluya. Amaze igihe kinini ategura ubukwe bugapfa, bugapfa, ariko Mana umugirire neza, akubone nk'Imana. Ibyari byapfuye ubizure, byongere bibe bizima, byongere, haleluya, abone ukuboko kwawe. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Data wo mu ijuru abahe umugisha. Hari ijambo tugiye gusoma mu Gutegeka kwa Kabiri n'ibice 2, turaza no gusoma n'umurongo wa mbere, maze turahindukira tujya mu butayu, duca mu nzira ijya mu nyanja itukura. Uko niko Uwiteka yategetse. Tuzenguruka umusozi wa Sayiri igihe kirekire. Uwiteka arambwira ati, igihe mwazengurukiye uyu musozi kirahagije, nimucyamike mugende mwerekere ikasikasi. Kane aravuga ngo kandi utegeka abantu uti mugiye kunyura mu gihugu cya bene wanyu ba Esawu batuye kuri Sayiri, bo bazabatinya, nuko mwirinde cyane, ntimubarwanye kuko ntazabaha kuri icyo gihugu cyabo naho yaba intambwe imwe y'ikirenge, kuko nahaye Esawu umusozi wa Sayiri ho gakondo. Muzabaheho ibyo kurya n'amazi, kuko Uwiteka Imana yawe iguhera umugisha imirimo yose ikuva mu maboko, ikita ku rugendo rwawe rwo muri ubu butayu bunini. Amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Abisiraheli bahuye n'ibibazo, bahuye n'intambara, ariko Imana yari ibarangaje imbere. Reka nkubwire ikintu cya mbere, Hari ibyo uba ukwiriye kuzacamo, ariko nubwo wabicamo Imana ikabikurindiramo, ikakurindira muri izo ntambara, ikakurindira muri urwo rugendo rwose, ukazenguruka. Abisiraheli ngo bamara igihe kinini ngo bazenguruka. Si uko Imana itabibonaga, ariko cyari igihe cyo kubanza kuzenguruka, cyari igihe cyo kubanza kunyura mu ntambara, cyari igihe cyo kubanza kunyura mu butayu. Reka nkubwire, ubuzima uri gucamo, ibyo unyuramo byose, Imana irabizi bene data, Imana irabizi mama, Imana irabizi papa, Imana irabizi. Haleluya. Imana ibwira Mose aramubwira ati genda ubwirire Abisiraheli ubabwire uti igihe mwazengurukiye uyu musozi wa Sayiri kirahagije. Kamubwire, ewe urazengurutse Mana, urazengurutse, ni ukuri urazengurutse, ariko reka nkubwire, igihe wazengurukiye umusozi kirahagije. Amen. Ngo bazenguruka umusozi, bazenguruka igihe kinini, uri mu buzima bubi, umaze igihe kinini uzenguruka, wizengurukaho, umaze igihe kinini uva mu nzu imwe ujya mu yindi, umaze igihe kinini ucuruza bikanga, uwo ni umusozi. Ariko reka nkubwire, Data wo mu ijuru arakubwiye ngo igihe uzengurukiye uyu musozi, igihe umaze uri ku musozi kirahagije. Data wo mu ijuru avuganye nawe, aravuze ngo igihe umaze uzenguruka umusozi kirahagije mwene data, kirahagije mama, kirahagije wa mukobwa we. Haleluya. Ni igihe cyo gucyamika, ni igihe cyo kongera kunezerwa, ni igihe cyo kongera kubona amashimwe mu buzima bwawe. Hari ijambo ryanejeje ngo kuko Uwiteka Imana yawe iguhera umugisha imirimo yose ikuva mu ntoki. Tugiye gusenga Imana. Data wo mu ijuru aguhe umugisha w'ibyo ukora, aguhe umugisha w'ibyo ibikuva, ibyo ukoresha amaboko, ibyo ukoresha, ibyo ukora byose, Data wo mu ijuru abiguhereho umugisha. Reka dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye ko uvuze ngo igihe aba bantu, igihe uyu mumama, uyu musore, uyu mukobwa bazengurukiye umusozi kirahagije, ni igihe cyo gucyamika. Urakoze ko bagiye gucyamika mu izina rya Yesu, amen.